Singendi utampa umugisha. Siendi kabla unibariki. Gusa. Baraka tu. Gusa. Baraka tu. Ntugume kunkurikira. Usinifuate tu. Nukusa. Na vile unafanana. Nukusa. Na vile unafanana. Nuko kimeze. Na vile uko. Ukiri umuriganya. Kabla wewe ni mtu wa kufanya makosa. None koko murasimba. Munacheza. Mugasimba gurika. Munacheza sana. Ko murarara nyuma ya malaika. Munakimbia nyuma ya malaika. Ngo mumufate. Ili umshike. Nuko Musa. Na venye mnafanya. Aha. Aha. Hapa. Aha. Hapa. Aha. Hapa. Aha. Hapa. Nimutinya. Ogopeni hapa. Aha ni muhati. Ogopeni hapa. Aha ngaha. Hapa. Uko haraho dukoze. Kuna mahali tumegusa kweli? Haraho dukoze ro? Kuna mahali tumegusa? Dukoza. Tumegusa hapa tu. Tugakora no kuri wewe. Tutagusa hata wewe. Imani tubabarire. Mungu atusamehe. Imani tubabarire. Mungu atusamehe. Imani tubabarire. Mungu atusamehe. Imani giri mbabazi. Mungu mwenye rehema. Dushimiye ikaze muduhaye. Tumeshukuru kwa ukaribisho wenu. Yule alikuwa anaongea Kiswahili ameenda acha kutafsiri tuache hapo. Ese, esaza chikiriki. Uheruka kandi suku yatugize. Nawara. Bwana sifiwe. Hallelujah. Twari tuvuze ngo dushimiye ikaze mwaduhaye. Imana ibahereze umugisha. Reka tuje mu ijambo. Bwana asifiwe. Turanezerewe kumva ijambo ry'Imana. Dawudi niwe wavuze neza cyane. Aravuga ngo kama roho wa Bwana kishuka. Nitacheza kama Dawudi. Nitaimba kama Dawudi. Nitatabiri kama Dawudi. Haleluya. Nitaruka kama Dawudi. Umwuka yamugezemo. Bwana asifiwe. Haleluya. Turebe tugiye kwiga ijambo rivuga ngo numvise bakuvuga ubwire mugenzi wawe kuko bamuvuze bankubwira mugenzi wawe mwicaranye uti numvise abasana bakuvuga eh murarangije ariko hari uko babavuze njewe ndashobora kuvuga ariko nanje no vuga ibyo mpaye mbona kandi no bireka nkabita biba biraho nyine biba biraho ariko uyu mwuka w'Imana utari nyarwuka usarire nyarwuka uzubona kanyenyeri ukeruka bawanje ngo parapanda urapanda uje hehe inyenyeri wubuge urangiza inyenyeri gusa imane tubabarire imane tubabarire watangira kureba nk'urwijiji wanezerwa abone urwijiji rutangiye nko gutambuka ibicu biriko birihuta ko birihuta tubirakomeye tararara intoki zikakurya ngurandi kurandikiki utacora utacora ni barakuvuze bavuze kutazunezerwa rekaga dutangire uko ndi dutangiye bavuze kutazunezerwa ubikunde ubyange ariko bavuze kutazunezerwa bavuze kutagira ibyishimo ibyishimo byarashize ntabyukigira uko barakuvuze baravuze gusa ngo ni impararo ni impango nguze upfa kwarara inyuma y'abandi ariko ngo wowe ntaka kurimo pipipipipi ariko nuko nako barakuvuze bavuze kuko ngo umeze nkayane nagure ngo bayobeje benshi ngo bababwira ngo bariko baravuga ubutumwa bwiza ngo kandi kera umuzuko warabaye ngo abafuye barazutekera byaratambutse ni kandi akanisaga ry'ubuntu rihe byaduka uko nti babavuze uko mu buntu nti babavuze ni kuko ngubwira ukuri ukananga aho nti singahe barabavuze mwanze kwakira singahe barabavuze Imani bababari. Hallelujah. Lezo. Hallelujah. Yeah.
bavuze kuko uzuje ngo mubayumbe kandi utari umuyumbe barakuvuze bavuze kuko uza wisetinga mubayumbe ngo nawe uri umuyumbe nyamara utari umuyumbe bavuze kuko uzuje mu miguruko nawe ngo ugurukane n'abandi nyamara utari umugurutsi bavuga ngo abanyamwuka nawe ngo ukaje mu banyamwuka ahaga nimutinya njyewe barambuka ngo ndugunye intege nke reka nanjye mfe kwisuka muri bariya naje bagira ngo naje ndu ko ndahumeka ayewe ndetse bakwise n'izina ngo uri kabibi hari aho nkoze aho nyine zawa aho nyine siku moja tutakwe Wishini Makao Makao Amina tutafurahia tutashangilia Amina. Hallelujah. Bana sifiwe. Amen. Dusome mu gitabo cha Danieli ibice n'ibine umurongo wa 31 tugere kwa 33. Danieli ibice 5 umurongo wa 14 tugere ku murongo wa 6. Aho mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli turaja kurangiriza mu gitabo cy'itangiriro. Tuze dutaha saa moya itaraba. Muragira ngo saa moya izo dusanga aha. Saa moya ndika dusanga. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndiyo. Narwaniwe mwe n'amagambo abiri iri nyine. Hazirindi ndavuga ngo se mana nitampagararaho aho nituja kurega. Tukarega baraha tukavaha twabareze tukabarega saa moya saa mbiri ibirego bigafatika idosiye ikazamuka ikagera hariya kuri hariya meza amaze amadosiye akuburwa ndavuga ngo reka ndeke ntawuze urega abo batiriranywe n'abo batararana reka tuva aha ngaha reka tuje mu gitabo cya Daniyeli kandi ibirego biraha habibireko dusome Danieli igice cya gatanu igice cya kane umurongo wa 31 kane 31 gatanu 14 kane 31 hanyuma yi jewe Danieli je tangira Hanyuma iyo minsi jewe Nebukadinezari nuburira amaso yanje mwijuru ngarura akenge ubwenge bwari bwashize ngarura akenge perako shima isumba byose ndayambaza nubaha ihoraho iteka ryose
aha ihoraho iteka ryose ku bwami bwayo ari ubwami utazashira ku bwami bwayo ari bwo bwami butazashira kandi ngoma yayo izahoraho uko ibihe bihaye ibindi kandi ngoma yayo ariyo igirite izahoraho izahoraho uko bihe bigiye biheza ibindi nuko aha iyo ngoma ngo izahoraho ngo uko bihe bihaye bigenda bihinduka izahoraho manuke genda se twari kuri kangana nakabiri ariko abo mwisi yose ni nkubusa imbere yayo abo mwisi bose ni nkubusa busa ni nkubusa busa nunkumwe ni nkubusa busa ikora uko ishaka mu ngabo zo mwijuru no mu bantu bo mwisi ikora uko ishatse mu ngabo zo mwijuru ndawo mwijuru zo yibaza ngo se none ibi ni ibiki wakoze ibi ni ibikurimwo tawe kandi nta koma mu nkokora kandi ndawo yikoma mu nkokora cyangwa ku ati uragira ibiki uragira ibiki 33 dekera genda kuri 5:14 numvise bakuvuga ko umwuka w'Imana ari muri wowe numvise bakuvuga kuko umwuka w'Imana ari muri wowe kandi ko umuco no kwitegereza n'ubwenge bwiza bikubonekaho tiwiruke tugeze gakwijambo awa subira ku 14 numvise bavuga ko umwuka w'Imana ari muri wowe numvise bavuga ko umwuka w'Imana umwuka utari nyarwuka umwuka utazawikanga ibihunyira umwuka utazukangwa ni mirindi riribanga ya sorobe umwuka nyamwuka amen akurimo kandi ko umuco no kwitegereza n'ubwenge bwiza bankusubiramo kandi ko umuco kandi ko umuco no kwitegereza rekeraho kandi ko umuco no kwitegereza aho tibakuvuze kuko utakigira umuco watari umuco bahungu mwe namwe bakobwa bagore mwe aho uko se Danieli yari igifu kandi kongo umuco nikikindige nubwenge nyabwe no kwitegereza bikubonekaho ubu ngubu banzaniye abanyabwenge n'abapfumu kugira ngo bansomere iyo nyandiko bansobanurire impamvu yayo ariko tibabishoboye kubisobanura ariko numvise ko ushobora gusobanura amagambo no guhangura ibyananiranye amen no guhangura ibyananiranye we yauli mwangu yatapita ima Yesu tumaini langu hedi kuwa na Yesu kuliko vitu vya ulimwengu vyote. Aho ukundi babavuze ko turavuga ngo duheze Imana icyubahiro mu magambo tubye kuganira y'umwami Nebukadinezari agafano kiwe n'Imana nawe muhaye mufana yo none ngo ndiyagaza heza Imana icyubahiro
muri bimwe ngo bafuye na Nebukadinezari n'Imana iri mu ijuru ijya bibiri imaze kutubwira mu gitabo cya Danieli ngo isi ngo n'intebe y'ibirenge byiwe haleluya amen ngo ndawe mu ijuru ngo uzumubaza ngo si bini bikuhaye ukora ya aya nama ku urimo tawe numu umwami Nebukadinezari ngo iyo ngo aje gakundebe yamayicara yamababwana kakurya nawe uza wigira ukigira ukuntu bakakuvuga ukama wigira ukuntu bavuga ngo duheze Imana icubahiro oya yewe uri bwana gusangura umunyabwenge warize umejifunza nini umeelewa nini mambo gani wewe ni mtu gani unaishi wapi Mara gukaza ibiye bizashika abami bahinduke abantu benshi bazibagirwa rya jambo y'imfatiro ibiyendera gushitseho ariko ndi wahinduka ibiye zagushitseho ariko ndi wahinduka Ibihe ko birakuranwa nibindi ariko ndurahinduka wabaye sacigire uri kuri igira kushatse wagezega Nairobi Nairobi ni mwisi Nairobi si yatuwe aho muracyo yabivuze koko ndimukeneye gutaha ariko no mwijuru tuzotaha bana sifiwe Sinabaguye ngo ntabaza babwiriza Samoya. Sinabaguye ngo Samoya. Mureke turangize. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Abo tukiri kumwe haleluya. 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 Umwami Nebukadinezari ngo ari ku ngoma ngo yaranze guheza Imana icubahiro. Ngo akavuga ngo se guheza Imana icubahiro ni ukuvuga gute ni ibintu bija hehe ni ikihe cyerekezo ngo muri bimwe byarakaje Imana irarakara ngo imukubita agashika injamukira kabagakoze mu bwenge ngo ubwenge burashira ngo ibikoze hariya mu bwenge ngo bwama bushira ubwenge burarangira ngo yari ku ngoma ngo ndiyamenya kuko atagazaheza ngo Imana icubahire yari yarizamuye cyane ngo yikubita ku mutima arabwa ngo niwe jewe Nebukadinezari narayubatse Babiloni ndayubaka ndayirimbisha nikora neza cyane niki gisigaye nubaka na ikibatana nayo ndayubaka ndayirimbisha nigira neza ngo ikiraro cyari gitandukanije Babiloni na ikibatana ngo bwiraga nijoro nk'iki gihe ngo akagikunja ngo akavuga ngo ninaterwa ngo niriwe muri Babiloni niyo kapitali nzagikunjura mpungire muri Ekibatana kandi nizaba niriwe muri Ekibatana ngaterwa nanone nzaza ninjoro ni sawa nzagikunjura mpungire muri Babiloni ngo yamayikubita ku mutima ngo arizamura reka kwizamura Imana iri hejuru y'amajuru irahari kiwikubite ku mutima tahuraje uracyari kuri ubu butaka bwisi Imana yavuze kubw'ijambo ngo baho Imana tubabari haleluya Imana tubabari amen haleluya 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 Nebukadinezari ngo abone ibitabonwa ngo ari kugisasiro kiwe aryamye ngo aguwe neza ayagaragurika avuga ngo ibintu ni sawa bimeze neza ngo abone ibitabonwa kabirya nawe uzubona bikagutera ubwoba bigaguhindisha umushitsi ukirukanka ukabaririza ukabaza ugakubita hirya no hino ngo abone ibitabonwa ngo agire ubwoba hamagara abanyabwenge ngo yari yizeye bizamine tama doktora araho ararambitse arabitse babuza akazi ariko barize bafite ubwenge ngo bari bazi no kureba vuba cyane ngo mu byanditswe mbere ya Nebukadinezari ngo bakaba bobona vuba vuba ngo aho byanditswe nuko byari byaravuzwe ngo arabahamagara ati muze murebe ibyo naraye mbonye nari kugisasiro mbona ibitabonwa ndatangara nahumiwe ubu muhaye mubona ubwami bwanje n'amavi yanje ngo ariko arajegajega ntagihaye afata neza mu mutima ho birakomeye fite ubwoba
nabonye igiti kinini cyazamutse cyane ngo kirazamuka ngo citegera isi yose uri yarasinzira ariko yaragarutse imana iramugaruye nuko haleluya amen duhe imana icyubahiro haleluya amen haleluya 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 ngo hamagara n'abafumu nabo baraza ngo bose bageze imbere yiwe ngo arababwira ngo icyo giti cyazamutse ngo kandi kitegeye isi yose kiriko kirayireba ngo mbona ko ibintu byose biza bihundagara munsi ibiri mu isi byose ngo bihundagara munsi ngo kandi cyarimo n'ibyo kurya ngo bihagije ngo isi yose ngo mbona n'ibisiga ngo bivuye hirya no hino impande zine z'isi ngo nabyo biraza ngo bishitse munsi ngo nabyo zama bigihundagara munsi biratuza bigubwa neza ngo kandi ngiye kureba ngo mbona cyarimo ibyo kurya ngo bihagije ngo isi yose ni ukuvuga ngo ibintu byose byari bimeze neza ngo ariko nyuma ngo numve ijwi rikomeye ry'umurinzi rivuga ngo icyo giti nigitemwe ngo ariko ntigikundukane imizi gisigare kundegerege y'umunsi umwe gusa usigaranye isengesho ry'ikibu bavuga ngo abayumve nawe ukicope kandi babayumve ese ko bataravuga ngo abazayifu bituma mutazamuvuga ngo abazayifu nibaze nabo nibagera aho turebe ko kuzura umwuka w'Imana ibo mwabasigiye basigaye hanze se nabaga baraje babumwe Imana ibabarire Imana itubabarire Imana igira imbabazi ngibyo abanyabwenge ngo bararebye ngo bakamuhindukira n'abati nyagasani ntabyo tubonye mu mateka ntibyanditswe ntabyo ntabyo twanumvise no mu byigwa twize ntabyo twize ibyo ntitwabyize murananiwe kunanirwa ni gute nimujinyuma abafumu nibaze ngo baraza nabo bakora ibyabo by'ubufumu barafumagura baragerageza nabo ngo ati ko mu byo twize by'ubufumu bwacu n'ibindi shangisho byacu ibyo ndabiri bamwe kandi natwe ntawunabizi ntawona kwibuka ibyo ngibyo ati namwe nimuje ku ruhande ziriya ngero zose ngo araziyamagara ziraza ngo bamugere imbere bamugeze imbere muhamagare n'abarozi nabo nibazi bategura ibyo amashupa yabo turebe nabo kuko zindi mbari isinga naje simbizi zibanyira ngo nabi byabo birahagarara ngo bimaze guhagarara babwira ati mwese nimusubira inyuma ariko hari amakuru numvise hari umuhungu w'umuyuda Lizabola muri zambohe muri barya baturutse iri iwawe nawe uri muri barya baturutse iri iwanyu ntazi cyangwa ndahazi ariko bavuze ko ari nk'umuhungu w'umuyuda wuzuye umwuka w'Imana wanasifa haleluya bavuze kuko ari umuhungu w'umuyuda wuzuye umwuka w'Imana woshobora gusobanura ibyo bintu akabisobanura neza akabimbwira none nimugende mumuzane ngo baramuza agarika Danieli mbere y'umwami Nebukadinezari ngo aramubwira bimusubiriramwo ngo umwuka akazamubwira ati watize kagucisha kera byaje ibyawe ko biragaragara icyo giti warakibonye ukibona uryanye uri ku gisasiro bigutera ubwoba n'ubura cyabufite banasifiwe umwuka ntazareka umwuka ntazatinya umwuka azavuga ukuri umwuka ni umusumeni yamamubwira ngo icyo giti ni wewe uri icyo giti ni wewe warizamuye urazamuka wikubita ku mutima uravuga ngo umegenga Babiloni warayuba
Babiloni ngo yari yarubatse inzu ijana na mirongo itanu buri kazu impande zine zisi ngo buri kazu kakaba nk'umusirikare maneko ngo kuzarangiza ngo ibiturutse burasirazuba ikusi n'ikasi y'iburengerazuba ngo hose ngo akarangiza ngo akavuga ngo mbonye mwebwe bari hasi mwebwe bari aho hasi ni murebe mbonye akantu gatukura gaturutse iriya iburengerazuba muhabwe murebe kuko Babiloni itakwinjirana namwe abari iburengerazuba mbonye akantu kirabura gaturutse iriya mwebwe bari hasi murebe kuko Babiloni itakwinjirana ngo izo zose zamuteye kwikubita ku mutima ngo aravuga ngo yarayubatse Babiloni ibyo byose byaguteye kudasenga Imana wayo uvuga ngo uriho kandi utariho ibyo byose byatumye udaciye bugufi uwinginga Imana waciye bugufi haleluya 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 uja muri komite runaka nanje ndazi uravuga ngo uriho ngo ni wowe gusa ko baraguhamagara hirya no hino waza wamara gushika ndetse bikagutiga bikakuyobera ukifashisha abantu ibintu munsi imbaraga z'Imana niza zifashishwa muri rimwe yaravuze ngo Satani nagomba kukwegera imbaraga z'Imana ziramunesha ni muhumura bera tuzataha haleluya amen haleluya amen haleluya uko yamye kuva kera n'uyu munsi ni kwikimeze iracyari Imana haleluya amen haleluya Danieli ngo yamamubwira ngo icyo giti ni wowe yewe narayendose mboni giti kinini we kirakura cyane gikwirisi yose aho Undara musubiza ati cyugiti ni wewe uzaja mu ishambu bane ni nyama uzarisha nkinka yoho yari kwa namusekaga yo uwo ibyiwe byari bihetse ubwami bwiwe bwari buhetse aravuga ngo uragiye irakwangaje iragukuye ubwami bwawe burakutse uragiye ngo uzaja mu ishyamba uzabana n'inyamaswa uzarisha nkinka kandi ngo uzatondwaho n'ikime kivuye mu ijuru uzagira ngo n'urundi rwoya dore kurwanone baba bavuga ngo nibyo bigezweho ngo uzagira n'izindi nzara ngo zimeze nk'izinunda dore ko izanone baba bavuga ngo nizo zigezweho uzagira ngo n'undi musatsi ngo w'urushwima ngo utarugezweho utagezeho ngo ukiri umwami ukiri perezida w'igihugu dore ko none baba bavuga ngo nizo bigezweho nawe ngo uzawugira kandi ngo uzamare ibihe birindwi nguriyo ngiyo imyaka irindwi nguriyo ngo nugarure ubwenge bumaze kuja ku gihe wamenye kuko Imana ari Imana Dhimani chubahiru. Hallelujah. Tala. Kani mi ugenge vgashize. Ngoni chodye, ngoni uza ngo wamenye kukwima narima. Ngukaza murana mawa kukukazu ya zima na mchubahiru. Hallelujah. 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 Ibihe birindwi. Wamara kukaza ibihe bizashika abami bahinduke kandi wahumagiye abantu benshi bazibagirwa rya jambo ry'imfatiro imfatiro zawe zarasenywe ibihe kera byakugezeho amen yewe mu mama usubire mu zawe subire mu zawe urebe kwimani kwishimira nawe mu papa subire mu zawe urebe kwimani kwishimira nawe musore usubire mu zawe subira mu yawe urebe wa kwimani
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Revision. Subira mu bizaburebe urebe kwa yugenda n'uko ayukora urebe nimba arivyo cyangwa nimba tarivyo urebe uko haye wifata urebe imvugo yawe urebe urugendo rwawe urebe amasengesho yawe urebe uko usenga urebe nimba ariko bikimeze kurya wamye uko naoze ukira n'uyu munsi ni iracyari yamana. Hallelujah. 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 Samoy Rabai. Hallelujah. Amen. Mumba Makuria Samoy. Hallelujah. Hallelujah. Wana sisiwe. Wana sisiwe. Ngwamaze kumubwira ngo amacyandwe ya Nebukadinezari ngo arakama ngo amenye kuko Daniyeli ngo amubwije ukuri. Ngwara soka na agenda. Ariko agenda. Naira. Ngwara ubukozi. Zikuri agenda. Ngo ya masoka na agenda. Umugore ngo ngwabonaga arasose agira ngo nyakubaho agiye mu kazi. Uko gakera bwa bwenge burashize. Akenge ka. Yamagira ngo agiye mu kazi. Umugore ubwenge burashira abana ubwenge ngo burashira araje kera yahayega ibya yaruruhora nimwitonde mutazaje byaruruhora ngo yamamanuka yamagenda aragiye ibihe birindwi ngo birangire imyaka irindwi ngo ishize ngo ubwenge busubira kugihe akenge gakaragaruka. Harya twasomye Bibiliya tubiye akenge karagaruka mana we akenge karagaruka ubwenge ngo bugaruke imuhira ngo umugore na ubwenge buragaruka ngo atangira kubaza abana we ngo se bana iso yagiye abana ngo wa mugani nyine mama papa ari he wumva ibihe birindwi birarangiye ni mugaruka. Ni mumara mwita abana maombi ngo ni maombi aho igihe bamuzariraga ku masengesho ibintu bitutse mu masengesho yakomeje kuba maombi se haraho dukoze ba yagumye kuba maombi nibura nta nazi kuko ibyiwe byaturutse mu maombi ariko yamyaza nyine gakurya yamye aba mawombi ngo anezezwe nimba mawombi ari hano ko ndivugira mawombi wo mwiju Imana tubabari Imana tubabari re igira imbabazi iracyari ku ntebe y'imbabazi bana sisiwe nushikaga mukecho wamubwira maombi tuyewe maombi we umenye ko wavuye mu masengesho maombi wanje we umwingingi bize bicikwa umwingingi nawe wamugabo saba imana wawe saba imana wawe uze umubwira tuyewe saba imana ga waturutaga mu masengesho za gahundaga zarakozwe kugira ngo ubeho kavugaga ngo za gahunda zarakozwe bamwega bakamba bajaga mu kirere ngo za gahunda koma Yesu yari umuyumbe mukuru yakoze gahunda nuko habaye samo ya twavugaga gahunda Yesu yakoze samo ya duteye ubwoba twebwe turataha kuri haleluya amen haleluya ngo gahunda aho nimba utazukora gahunda tureka bakora gahunda bakayikora haraho dukoze eh dukoze kuri gahunda ntaho Yesu ngo azutse abantu sakubi eh sasi sasi
sakumi ngo arabavutsa abwira intumwa barabwo wa Petero na Yohana arabwira ngo nimuza twere cyo gukora gahunda nza ntangara na pasteri batazaje gukora gahunda akamaga biyongo ni pasteri nanje ndirevera hariya mu Buganda ariko nza nkora gahunda Yesu yari umuyumbe mukuru mukuru wakoze gahunda neza cyane abwira ba Petero na Yohana ngo nimuza twere gukora gahunda araho dukoze kuba duhimana icyubahiro muracyaye icyubahiro duheze imana icyubahiro n'amaboko abiri mwabagabo haleluya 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 baragenda bakora gahunda iriya bari kumwe n'umugabo witwa Yesu umuyumbe mukuru cyane n'ubu aracyari umuyumbe aracyari mu kazi haleluya haleluya iriya bakoze gahunda ngo baragaruka ariko ngo hariho gahunda ngo yindi yari yamuhagurukije rurangiza ngo bagere mu nzira ngo amaze intumwa baramubwira bati mwigisha mwigisha niko bagaza bakunda kumwita cyane mwigisha turashoje reka tunyure hariya muri uriya muhanda twinyuze hariya tujye gufunguza Yesu arababwira ngo iryo funguza ryayo rizabazanira ingaruka ntimufite uruhago nimukore mu ruhago mugende mugurizo kurya muri ariko niko adamfa gufunguza ariko njewe ndacyari muri gahunda bwana sifiwe bwana sifiwe haleluya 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 Yesu ngo yamagenda ngo baragenda banyura mu muhanda baje gufunguza ariko Yesu ngo yamakomeza iwe aragenda ngo aje muri gahunda ngo amare gushika ikibazo ngo cyari hagati y'abasamariya n'abayuda mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ngo hari kibazo kitari gifite ngo uko bagikemura ngo gikemuke ngo Yesu ngo ashike kwiriba bibiri zamivuga ngo Yesu yamye apfa kwicara gusa yari yamye ngo yamye apfa kwicara gusa amaze ngo umusamariya ngo yamaturukiriya nakabindi gakumutweragaraga usaraga abantu bazamba baza naha ndagumvuga nanone ngo yamaze nakabindi kandi ngo azayaririmba Yesu umukiza Yesu umukiza imitima ya benshi iragukeneye ntiyamenya kuko rumenye yicaye kwiriba kandi kera yumvise kera yamukoze ku mutima ngo imitima y'abantu benshi iragukeneye ntiyamenya ko ari witeye uriya wicaye kwiriba yamaga yunama aratangira arabo ai mukiza I mukiza imitima ya benshi iragukeneye mana we haleluya haleluya Yesu ngo yicaye ngo aramubwira ngo se ndiwomba kutuzi ngonwe aiwe umuyuda n'umusamariya bahuriye nicegeye abakobwa bubuga babavuze bamuvuga kakama ngo nguwo guhumu nuko ndimpumye ntayabona ndimbere yiwe ngo guhumura aho wese wahumutse ni gute iryo jambo ryavuze Yesu ngo yaba waruzi gusabye amazi wari wo guhumura ngure haleluya bwana sifiwe wo guhumura ngure bu gusabye amazi wari we bwana sifiwe ngo yamatangira kumubwira ibyiwe arabimubwira ngo yamye yirukanga ataka kabindi yahandi arirukanga ngo ashike ngo yamabwira abandi ati none hano hariho runuka nuko ameze ni muzi aza Yesu ngo abagiye gukuriya gahunda yo kibazo cy'abayuda n'abasamariya ngo baraza ngo amare gushika ngo kuva none haleluya rurangiza abarabirangije byose aravuga ngo kuva none nta muyuda nta mugiriki impaka zari hagati yanyu ibibazo byari hagati yanyu birarangiye uyu munsi ntiyakira umuyuda n'umugiriki ngiyo gahunda Yesu yakoze bwana sifiwe bwana sifiwe ubwenge bugarutse bwa Nebukadinezari numvise bakuvuga nyabu nuko bakuvuze none siko bimeze cyangwa siko bimeze numvise bakuvuga umwami Nebukadinezari ngo agaruke umugore ubwenge buragaruka barabazanya n'umwana bati ni gute nyine wa mugani ngo yamye yirukanga
ngo asanga ba ministiri yabagaza bandika ngo ari ku bintu umukono wa president kugira ngo asinye ngo bidahari ngo ashika atase umugabo nta buri hano bati wa mugani nyine ratse twahuraga twandika ibintu nyakuba wadahari ngo yamye ababwira ngo nimuhaguruke muhaguruke muze muje kushakira umugabo iyo yagiye bamye ngo baheza yanzira umva imbaraga z'Imana ngo banye baheza yanzira Nebukadinezari yanyuzemo ngo bama bamanuka baragenda bashikirya ubwenge ngo buragaruka mu gihugu cyose ngo baza ngo bahura nawe yasamuye amaboko asumba umutwe n'amatwi wewe guzuja gupfuka ukamufuka ugutwi kumwe ngo bizabayumbe kuhayu gupapasa papasa kugira ngo kutumva se heza Imana icubahiro Imana ni kwewa ngo yameza yayazamuye weze Imana icubahiro mureke murebe nami murebe ra weze Imana icubahiro haleluya amina ngo yameza yaririmba Imana irari Imana irahariwe Imana irahariwe yo mugora karirimba ateye indirimbo ngo Imana irahari ngo arababwira ngo nimunakire ngo Imana irahari Imana yabahari irahari Imana yabayizi irahari Imana ishobora byose irahari haleluya haleluya ngo bose bararirimba ubwenge ngo buragaruka mu gihugu ngo agaruka yamenye ubwenge haravuga ati dore uko nari nsiga Yesu numvise bakuvuga maze kujabuka Rusizi ugaze mu Rwanda barakuvuze uraza ngo ugerega Nairobi ubu nguri kuravuga ngo nguje ngo mwisi ya gatatu ese ko pahora ari wavuze ngo yarazamutse ngo agera mwisi ngo ya mbere aramenengana agera mu ya kabiri ngo agere mu ya gatatu iya gamwebwe gamahamuvuga ese yo mwijuru ni yakanga ngo tuje mwisi ya gatatu mugakukuba ngo tuje mu isi ya gatatu Paulo we yageze ngo mu ya gatatu ngo yumvise iza ya matwi ngo atari yumva ngo nibitaratekerezwa mu mutima ngo nibiza ya maso ngo atarabona gusa ngo iby'Imana yabikiye abayikunda ngo abyumvise aranezerwa ariko ga Paulo yari umunyabwenge ntiyavuga kuko ari aravuga ngo uwo muntu ngo nimba yari mu mwuka ngo nimba atari mu mwuka ngo simbize ngo ariko bizima abaza bitaga abana babo ngo nibabize Imana bagatangiriragaho ni amahoro ni amahoro agume bebize Imana kandi amenye Imana Bwana sifiwe turangirije kuri iri jambo rivuga ngo numvise bakuvuga ku kumwuka w'Imana aho Umi Berta Shazari nawe ngo abona ngo ukuwa kwa igikonjo gya cyandika hariya hariya kirandika arahumirwa ngo agira ubwoba ngo aratinya atasi ibindi biki ati mu bahungu b'abayuda bimbohe bari hariya mu nzu y'imbohe bari mu muhungu w'umuyuda wuzuye umwuka w'Imana uwo ni Daniel Bibiliya ivuga ngo Daniel yari umunyabwenge yari yarize mu banyabwenge bari barize nabo bakurikirana mwarimu Daniel ngo yari yarize yari mu diplome kandi ngo afite ubwenge bwose nje yajana gabufu oyaye yari yarize aricara neza ngo ariga ngo akurikirana mwarimu ngo akaba no mu gitaramo cyane ngo akitaramira ngo akibera mu gitaramo akarara mu gitaramo ngo haba nijoro marayika witeka ngo akaza akamwira ati dorega ikizame mwarimu azotanga Daniel ni kiriya Daniel ngo akacandika cyose yamara kucandika ngo yagera mu ishuri ngo akanje agasubiza mwarimu naho we utarafundikanye ngo uzane udukaratasi udufunde mutundu tugerekeranye utwicareho ubwire gutushire mu mifuko urwanisha ibiki nabiki parapara kandi parapanda izavuga Do you manage to buy? Hallelujah.
numvise bakuvuga kuko umuco kiwawutaye kandi ngo yageze iriya Daniyeli ngo asenge Imana yuzura umwuka w'Imana numvise bakuvuga mu gihugu cyose barakuvuze wa mukobwa we wa muhungu we barakuvuze Nairobi kuko uzo witwara neza uzo ugenda neza ugifite wa muco w'imurenge uhayunanira nahanga ejo narahumiriwe ariko ngasimbabwiraho nahumiriwe ndabirekeraho ikabifafaniraho ngaho Yandangara cyane n'acyayikirije se Nimureke guta umuco Nimureke guta umuco Nimudata umuco ni wa mwuka batubwiye urakomeza umwuka w'Imana ufate neza so gufa kurekurwa gusa Danieli umwami Nebukadinezari n'umuhungu we Belteshazari ngo baravuga ngo numvise bakuvuga ku mwuka w'Imana umwuka wasenzi murenge numuco w'imurenge wanasifiwe tiyage ziri ngo yivange n'abanyamahanga yaravuze ngo yaye kandi ngo yage ziri ngo yamabona nakazi aravuga ngo sinkora kazi kuko wogera hano na Europe ukabona kazi wakabona ukazoza nabo mwanyoko gusa no mwaso ngo ari buheza kazi nimuzi nimwinjire ahanga bimeze Daniel ngo yaravuze ngo nabagenzi banje bakomeje umuco wiwacu iriya batataye umuco nabo bakomeje gusenga Imana ngo yamahakanira arabahakanira ati ntimumpeze akazi ngo musige bagenzi banje twese ko turi batatu muduheza akazi tukabone bagenzi banje dusengane nabo babona akazi twese tugubwe neza kandi dusengere ubwoko bwacu haleluya haleluya dusengere ubwoko bwacu kugira ngo buzogaruke tuzavino mu bubata tuzotahe tuzotaha igihe nikigera tuzotaha Mose wa yaravuze ngo siku ya kutoka wa Israeli Misiri Musa alihitaji uongozi wake Mungu akamwambia usipofuatana nasi na sisi Bwana tutoki hapa babandi bagabo bafashe ama decision Berende tugenda ko turajana nawe uri amwanditsi yaravuze ngo iri mubidi Bwana afuatane nawe wa Israeli ndipo alipata kushinda na lile jeshi lililo wafuata lilimezwa katika bahari ya Shamu nibwo bari Musa umetuleta jangwani kuangamia manunguniko ya wana wa Israeli na yahe marira muhaye muririra hano muri ubutayu biragoye ubutayu buraramze inzira yaramze itumye benshi baguye muri ubutayu reka tubabwire bene data benshi bari ko baragwa muri ubutayu benshi bari ko baragugwamo bari ko barigira basacigire babavuze hukundo ariko ni bareka kubavugaho amabi babavuge ibyiza Daniel we ngo bamuvuze ibyiza kuko umuco no kwitegereza nubwenge ngo no guhangaturura izahangatiye bijya bayumbiye banezerewe bazavuga ngo Bwana wa mipango panga moja moja tugeuze simba tuvumbue siri turi kumwe Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Natwe hano ko turavumbu wa masiri. Uko hano duhagarareho mana. Haleluya. Amen. Haleluya. Dusomere mu gitabo cy'itangiriro turangiriza aho ngaho. 44 narimo. Itangiriro 41 kangai 37 haravuga ngo iyo nama inezeza farao iyo nama inezeza farao nabagaraguwe bose
tuzabona he umuntu umeze nguyu uri mu mwuka w'Imana. Farao abwira Yosefu ati kuko Imana ikweretse ibyo byose nta wundi munyabwenge w'umuhanga muhwanye nta wundi munyabwenge w'umuhanga nkawe nkawe Yosefu we kawe wa muhungu w'umunyamurenge we kawe wa munyaminembwe we kawe wa munyabibogobogo we no kundondo utarataye umuco nta wundi lipaya soferger maria de ta Tawundi tawundi detaye yawe amakuru yawe Nairobi lesoro marangaye imana idufashe amen.